iyo witegereje ingagi, inguge, inkende, igitera n'izindi nyamaswa zifite amasura adatandukanye cyane n'ayacu uhita utekereza iki? Utekereza ko hari ibintu byinshi duhuriyeho nazo ku buryo zikwiye guhabwa icyubahiro kurusha izindi nyamaswa zo mu ishyamba cyangwa uzifata nk'izindi nyamaswa zose dukwiye gufata nk'ibikoko bidakwiye uburenganzira nk'ubwacu. Abahanga mu mikorere y'umubiri bemeza ko inyamaswa zose ziri mu muryango witwa hominide, ni ukuvuga inguge n'abantu cyangwa si inyamaswa zose zigendera ku maguru abiri kandi zikagira ubwonko buteye imbere, zitandukaniye ku tuntu duto cyane. Umubiri n'ubwonko bw'inguge ni kimwe neza neza n'iby'umuntu ku kigero cya 99%, ni ukuvuga ko akantu turusha inguge ari gato cyane bishoboka. None kubera iki twebwe twateye imbere zo zikaba zikiba mu mashyamba zirirwa zurira ibiti? Twazisize inyuma ku buryo uyu munsi ari twe binyabuzima bitegeka isi. Ni iki twe dufite babyara bacu babuze gituma barigumiye mu mashyamba aho birirwa burira ibiti, bavuga mu buryo budasobanutse kandi bagakoresha igiti cyangwa umuhini nk'igikoresho cyabo cy'agaciro, mu gihe twebwe dufite za iPhone kandi tugatura mu miturirwa? Nitwa Ismail Mwanafunzi. Abanditsi babiri uwitwa Christian Hervé ndetse na Jack Rosenberg banditse igitabo bise Vers la fin de l'homme. Hano bavugamo ibyerekeye imiterere n'imikorere y'ubwonko bwacu ituma hari ibyo dukora inguge zidashobora gukora, ndetse hakaba n'ibyo zishobora gukora twebwe tutabasha. Hashize imyaka 3,850,000,000, ubuzima bubayeho ku isi. Ubuzima bwaje bukurikira ukwirema kw'isanzure kwakomotse ku iturika mu byo bise Big Bang. Ubuzima bwabanje kuba ku isi bwari bufitwe n'ibinyabuzima bifite akanyangingo kamwe, vie unicellulaire. Nyuma y'ubu buzima, mu myaka 3,000,000,000 ishize havutse alge, ni bya byatsi biba ku ndiba z'inyanja ari nabyo bimera bya mbere byaje mu isi. Ibi ni byo bya mbere byakoze photosynthèse, ni kwa kundi ibimera bikora ingufu zibitunga zivuye mu mirasire y'izuba bikabikora ari nako bisohora umwuka wa oxygène. Nyuma y'iki gihe ibinyabuzima byahise byihuta mu kuvuka no kuzimira burundu bisimburana, kuko mu myaka 1,600,000 ishize aribwo hajeho ubwoko bw'inyamaswa bwiswe anomalocaris. Niyo nyamaswa ya mbere yabaye ishobora kugenda ikava hiri nubwo byaba ari urugendo rwa santimetero imwe. Aha hakurikiyeho ibikururanda bifite igikanka nk'icy'amafi cyangwa singona, zose zigenda zizimira biturutse ku mihindagurikire y'isi icyo gihe. Muri iyi myaka isi yari iriho amazi menshi cyane yaje kugenda kama, maze n'imigabane itangira kwirema kuko mbere ubutaka bwose bwari buhuye ari ikintu kimwe, maze haza izindi nyamaswa zategetse isi mu gihe cy'imyaka igera kuri 160,000,000, dinozole. Iki gihe izi nyamaswa zabanye ku isi n'ingona, inzoka n'ibindi bikururanda byinshi. Izi nazo zaje kuzimira mu myaka 65,000,000 ishize biturutse ku iruka ry'ibirunga ndetse n'ikibuye cyangwa meteorite cyaguye mu muhora wa Yucatan muri Mexique. Iturika ry'indengakamere cyateje ndetse n'ibyo cyazamuye mu butaka byatumye ubwoko bw'izi nyamaswa buzimira burundu ku isi. Kuva isi yabaho, ubu bwari ubwoko bwa 5 bw'ibinyabuzima buzimiye burundu. Aha rero nitwe twari dukurikiyeho, niho twaziye kuko inyamaswa y'inyamabere ya mbere imeze nkatwe yabayeho mu myaka 60,000,000 ishize yitwaga Aritiatlasius. Ibisigazwa byayo bya mbere byabonetse muri Maroc, bisa naho ariho yabaga. Yari nto cyane kuko yapimaga garama 120 zonyine. Inyamaswa nk'izi zagiye zisimburana ubwoko bumwe buzimira hakaza ubundi, kugeza ubwo haje umukurambere wacu mu bambere bameze nkatwe wiswe Sahelanthropus tchadensis, yabonetse muri Chad y'uyu munsi hashize imyaka 7,000,000. Sahelanthropus tchadensis banamwise Tumai, iri ni izina rivuga icyizere cy'ubuzima, espoir de vie mu rurimi gakondo rw'Abanyachad. Imbere yacu hari ubwoko bw'abantu cyangwa se ibinyabuzima bigendesha amaguru abiri kandi bifite ubwonko buteye imbere 15. Ngewe namwe twiswe Homo sapiens, homme intelligent cyangwa umuntu z'ubwenge, twaje ku isi mu myaka 2,200 ishize. Kuva icyo gihe ubundi bwoko bwinshi bw'inyamaswa nkatwe nk'ubwiswe Neanderthal, Homo floresiensis cyangwa se l'homme de Denisova bwahise buzimira, dusigarana ku isi n'abandi bake nk'ingagi, inguge n'izindi nyamaswa nke tudatandukanye cyane. Izisigaye zose zo mu bwoko bwacu nitwe tuzitegeka. Ni irihe banga riri mu bwonko no mu mubiri wacu rituma dutegeka inyamaswa zose tumeze kimwe? Ni iki cyatumye mu bwoko bw'inyamaswa zigenda ku maguru abiri zikagira ubwonko buteye imbere ari twe twenyine twabashije gutera imbere?
Hari ibintu byinshi cyane twebwe abantu duhuriyeho n'inguge cyangwa se sanje, ariko hakaba n'ibindi dutandukaniyeho, ari nabyo bituma tuba mu mazu zo zikaba mu biti. Itandukaniro rya mbere rikomeye hagati yacu n'inguge ni imyumvire y'itegeko ry'isi cyangwa se ihame rigenga imibereho, la loi de la nature. Uru ni urusobe rw'imyumvire tutigitwa n'umuntu uwo ari we wese, imyumvire turimo kuko turi abantu kandi tukayubahiriza nk'amategeko. Ikaba imyumvire n'imigirire inyamaswa zose zivuka zizi nta wizitoje, nubwo amategeko zigendera hatandukanye na yacu. Niyo mpamvu umwana akura azi neza ko kugira ngo bamuhe ibyo kurya atari ngombwa ko akomeretsa umuntu, nyamara intare yo igashaka ibyo kurya mu buryo bushobora kwica cyangwa gukomeretsa uwayibangamira. Imyumvire y'iri tegeko cyangwa si ihame niryo tandukaniro rya mbere rikomeye riri hagati yacu n'ababyara bacu, inguge. Nubwo inguge zitumva neza iby'itegeko ry'imibereho, ariko zizi cyane itegeko rigenga ibya rukuruzi y'isi, la loi de la gravité. Niyo mpamvu zitendeka ku ishami ry'igiti mu buryo umuntu atashobora, cyangwa se nanone zikurira ibiti mu buryo butazigoye na gato. Zizi kandi guhonda imbuto zitwa noix de coco, zigahondesha ingufu zikenewe zitamanyagura utubuto tuba dufunzwe mu gifuniko gihondwa. Ariko se ko inguge zizi gukoresha bimwe mu bikoresho biciriritse nk'inkoni, zikaba zizi kurira, zikamenya guhonda ibintu bitewe n'uko zifite amaboko abiri ashobora gufata, kubera icyo ubumenyi zitabukoresheje ibikorwa bifite akamaro nko kubaka amazu. Inguge zishobora kugira ubushobozi bwo kugereka ibuye ku rindi, ariko bikarangiriraho. Ntabwo zifite ubushobozi bwo gukoresha ubugenge ngo zimenye ko ibuye riremereye rigomba kujya hasi maze hejuru hakajyaho iryoroshye. Mu bugenge iyo ufashe ibintu bibiri bitanganya uburemere, igifite uburemere buke ukakiregeka ahantu hacuramye, noneho ugafata icy'uburemere bwinshi ukagihirika cyerekeza ku cy'uburemere buke kikagonga icy'uburemere buke, twese turabizi ko icyo waregetse aho gihita gihirima. Abakinnye biye barabizi cyane. Uyu ni umwitozo abashakashatsi bakoreye ku nguge. Bafata avoka eshatu, imwe mbisi kandi nini ifite uburemere, bayiregeka ahantu maze basaba inguge guhitamo hagati y'izindi avoka ebyiri zari aho, imwe mbisi kandi nini cyane iremereye n'indi yumye idafite uburemere, ngo ihitemo iyiri buhirike kugira ngo ihitane ya yindi baregetse. Ikigaragaza ko hari icyuho mu kumenya ubutabire hagati y'inguge n'umuntu, nuko ya nguge yahise yifatira ya avoka yumye aba ari ihirika ngo igende ihitane ya yindi mbisi iremereye iregetse. Nyamara umwana w'umuntu w'umwaka umwe n'igice kumubwira ngo hagati y'izi avoka ahitamo iyo uza gukoresha mu guhirika iriya yindi iregetse, ahita ahitamo iremereye, bisa naho hari akantu azi ku bugenge nubwo ntaho yabyize. Ibirebana n'ingano y'ibintu na rukuruzi y'isi tubimenya nta muntu wabitwigishije, ari nayo mpamvu umwana wese ushobora guhagarara no kugenda atari kenshi yakwibeshya ngo ahagarare ku meza yirekuragwe hasi, kuko ababizi neza ko nabikinisha ari bwikubite hasi kandi ntabwo bimumerera neza cyane yabanje umutwe. N'ubushobozi budutandukanya n'inguge. Kuva kuturure tw'ibyatsi twagiye tubamo mu myaka ya kera cyane, uyu munsi tuzi kubaka imiturirwa ikabakaba ku bicu ntihirime. Hari umwitozo woroshye wakorewe ku nguge no ku bantu, wagaragaje impamvu dushobora kwiyubakira amazu akomeye mu gihe inguge zitabishobora, nyamara utunyangingo tugize umubiri wacu ntabwo dutandukanye cyane n'utugize uw'inguge. Muri uwo mwitozo, umwana w'imyaka itanu y'amavuko n'inguge bagombaga bose guhagarika udutiyo tubiri duto cyane, ni ukuvuga akantu k'agatiyo gapfumuye hepfo no haruguru kareshya n'icupa ry'amazi. Buri wese arabyumva ko iyo ugahagaritse nko ku meza karahagarara, ariko gahagarara iyi ndiba yako iconze neza kandi ukagahagarika ahantu hadahengamye. Byakumvikana neza, ufashe nk'igikombe ukagitereka ku meza kirahagarara, ariko ufashe ameza ukayahengamisha cyangwa se ukayabaza mu buryo butaringaniye, igikombe uteretseho kirihengeka cyangwa kikaba cyanahirima. Abakoze ubu bushakashatsi bafashe agatiyo kamwe muri utwo tubiri bagaconga neza ku buryo nigahagarikwa kadahirima, maze kandi bagaconga bagasumbanya ku buryo katahagarara. Mu kugerageza guhagarika utwo dutiyo birumvikana, kamwe karahagaze akandi karanga, ariko inguge yakomeje kurwana no guhagarika kanze guhagarara, ntiyigera na rimwe ikubura ngo irebe munsi cyaba gituma kadahagarara. Mu gihe umwana w'umuntu we yagerageje kugahagarika kabiri, ubwa gatatu arakubura ngo arebe ikikabuza guhagarara. Twebwe buri kintu cyose dushaka kumenya impamvu yacyo n'uburyo twagikora imbogamizi zikavaho. Niyo mpamvu twamenye uburyo tugerekeranya amabuye hakavamo inzu ikomeye.
ubushobozi bwacu bwo kwibaza ibibazo kuri buri kintu ni itandukaniro rikomeye hagati yacu n'inguge, kandi izingiro ry'iri tandukaniro ryihishe mu rugendo rwo kwirema no gutera imbere k'ubwonko bwacu. Igitandukanye ubwonko bwacu n'ubw'inguge cya mbere ni ingano yabwo. Iyo tugeze mu myaka y'ubukure, ubwonko bwacu buba bukubye inshuro eshatu mu bunini bw'inguge. Ubwonko bungana gutya nibwo bwihishe mu bubiko bw'amakuru bukomeye cyane. Buri wese muri twe abitsa amamiliyoni y'amakuru mu mutwe we, ndetse rimwe na rimwe dusa n'abibwira ko nta kindi kinyabuzima mu isi gifite ububiko bw'amakuru nk'ubwacu, ariko ntabwo ari byo. Inguge iturusha ubwonko bubika neza amakuru. Professeur Tetsuro Matsuzawa wo mu ishami ry'ubushakashatsi ku nguge muri kaminuza ya Kyoto mu Buyapani yakoze ubushakashatsi bugamije kumenya ubushobozi ubwonko bw'inguge bufite mu gufata ibintu mu mutwe. Yanditse ku rupapuro imibare kuva kuri rimwe kugera ku icyenda, ariko yandika mu buryo buvangavanze ku buryo bagusabye kwerekana ahari kane ugomba kuyishakashaka, maze noneho asaba inguge kugikora kuri buri mubare mu buryo bukurikiranye, ni ukuvuga kuva kuri rimwe kugera ku icyenda. Inguge yabikoze neza cyane mu kanya nk'ako guhumbya, ariko noneho ku nshuro ya kabiri Professeur Tetsuro ahita apfuka ya mibare ku buryo buri mubare ugumaho wari uri imbere ariko utagaragara, utamenya ngo iyi ni kangahe. Yasabye ya nguge gusubira muri wa mwitozo, ibikora neza cyane, ikagikora kuri buri mubare kuva kuri rimwe kugera ku icyenda, kandi bikora mu buryo bwihuse cyane. Mu by'ijana 65 by'isegonda ibishobora kwibuka imibare no kumenya aho yari iherereye. Umwitozo nk'uyu wahawe abana b'imyaka 7 bakabanza guhabwa umwanya wo kwitegereza neza aho buri mubare uherereye mbere y'uko bayihisha, ariko muri bose nta wakoze ku mibare irenze kuva kuri rimwe kugera kuri kane. Kubirebana no gufata mu mutwe ibintu mu kanya gato, inguge iri imbere yacu kure cyane. Abahanga batekereza ko ubwonko buzi gufata mu mutwe cyane ku nguge buzifasha kubaho, kuko buzifasha kumenya aho zitaha mu buryo bworoshye, kubona ibyo kurya no kwirinda abanzi. Bisa naho buri kinyabuzima cyose gifite ubushobozi runaka, kubera ko ariko byagombaga kugenda nyine. Hari abashakashatsi batekereza ko abakurambere bacu ba kera cyane mu mamiliyoni y'imyaka ashize nabo bari bafite ubushobozi buhambaye bwo gufata mu mutwe, ariko baza kubutakaza busimburwa n'ubushobozi bwo kubika ibintu byinshi mu mutwe. Birasa naho buri rugingo cyangwa se ubushobozi bwose butakaye kuri buri kinyabuzima bujya mu kindi gice, niyo mpamvu umuntu watakaje ubushobozi bwo kubona ashobora kuba yakumva kurusha abandi bantu benshi. Ubushobozi bukomeye bwo kwibuka no kubika ibintu mu mutwe ku nyamaswa ni n'ubushobozi bugirwa n'inzovu. Inzovu iri mu nyamaswa zifite ubushobozi bufata kurusha izindi. Bitewe n'uko inzovu ziba ahantu henshi, kuko zibaho zigenda zishaka ibyo kurya, bituma iyo inzovu igeze ahantu igasanga hari imbuto zeze irazirya, ikahava ikagenda ariko igahera ubwo ifata mu mutwe aho hantu yari izo mbuto, ku buryo mu mwaka utaha izava nk'ikigari ikajya kukamonya aho yari imbuto mu mwaka ushize, ikagenda ibizi neza ko izo mbuto zeze. Bitewe n'ubunini bw'inzovu no kubidashoboye kwihuta ngo ikore ingendo nyinshi ku munsi, iyo ifite ubushobozi buhagije bwo gufata mu mutwe ku buryo idashobora kujya gushaka imbuto ahantu ngo izibure. Niba ari amatunda akaba yahishije uyu munsi, ubwo nayo uwo munsi nibwo iri buhagere. Aho iba ifata mu mutwe ihindagurika ry'ikirere ku buryo buri rubuti bizigiye rwerera. Ubushobozi bw'inzovu bwo gufata mu mutwe kandi buri ku rwego rukomeye, ku buryo uyu munsi uje ukayikubita niyo mwazongera guhura nyuma y'imyaka 10 imenya ko ari wowe wigeze kuyikubita nubwo waba warashaje. Ni ubushobozi datandukanije cyane n'ababyara bacu inguge. Ugutakaza ubu bushobozi k'umuntu ahubwo akagira ubushobozi bwo kubika ibintu byinshi mu mutwe ni imwe mu ntambwe zikomeye zabaye ku muntu mu rugendo rwo kuva ku nguge akaba umuntu utegeka isi uyu munsi. Indi ntambwe yabayeho yadutandukanije n'inguge ni ururimi. Kuba tubasha kuvuga tukumvikana bisa naho ari wo musingi w'iterambere twagezeho. Bitewe no kuvuga, tubasha kugaragaza ibyishimo byacu n'akababaro kacu, tugahanahana ibitekerezo, tugakorera hamwe twese tugamije intego rusange. Inguge uzirebeye inyuma turajya gusa, ariko se zishobora kwiga kuvuga, inguge ikaba yavuga ijambo twese twumva. Ku ngingo yo kuvuga, itandukaniro hagati yacu n'inguge ni uko zo larynx zazo zitameze nk'izacu. Utu ni uduce tuba mu muhogo wacu tudufasha kuvuga, kandi tukarinda ibyo kurya n'ibyo kunywa kujya mu nzira y'ubuhumekero. Larynx z'inguge ziba ari nto cyane ugereranije n'izacu.
Mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo itanu, abashakashatsi babiri mu birebana n'inguge uwitwa Kiss n'umugore we Catherine Hayes bagerageje kwigisha akana k'inguge kuvuga. Mu myaka itandatu bamaze bigisha inguge kuvuga, yashoboye kumenya kuvuga amagambo ane yonyine: mama, papa, o na tase. Nubwo zitavuga ururimi rwacu, ariko inguge zifite urwazo zivuga. Twebwe iyo tuvuga, buri gihe tuba turimo gusohora umwuka hanze, mu gihe inguge yo iyo ivuga isohora umwuka inawinjiza. Professeur Tetsuro Matsuzawa yemeza ko buri rusaku rwose rukorwa n'inguge ruba rufite icyo rusobanuye, kandi izindi nguge zumva urusaku rwa ngenzi zazo zikamenya icyo ishatse kuvuga. Mu isi hari ubwoko burenga 30 bw'uburyo bwo gusohora amajwi ku binyabuzima, bumwe mu buzwi cyane bwitwa hurlement haleté, est appelé ululement haleté. Iyi nguge ivuze ibi biba ari nko gusuhuza ngenzi zayo no kuzibwira kwihari. Ni urusaku ushobora kumva uri mu kilometero kimwe uvuye aho inguge ziri. Iri jwi baryita grognement haleté. Ibi bivugwa n'inguge iri mu rwego rwo hasi, ishaka gusuhuza inguge ikomeye cyangwa se ifite ububasha ku zindi. Iri ni ijwi rigaragaza ko inguge zabonye ibyo kurya zishimiye. Inguge ivuze iri jwi iba ifite ubwoba. Birasa naho inguge zifite ururimi rwazo, ariko rufite iherezo mu gihe twebwe twazihaye intera ibarirwa mu mamiliyoni y'imyaka. Twebwe iyo tukiri impinja duhita dutangira kuvuga, ku buryo tugera mu bugimbi n'ubwangavu ibirebana no gutumanaho ari ibintu dukora tutanabitekerejeho. Umuntu mukuru abazi byibuze amagambo 60,000. Ubwonko bwacu bubigenza bute kugira ngo twunguke amagambo mashya mu rurimi rwacu? Ubwonko dufite bufite ibice bibiri bishinzwe kutwigisha indimi no kuzivuga, ikitwa R d'Wernicke n'ikitwa R de Broca. R d'Wernicke idufasha kumva ururimi tugasobanukirwa ibivuzwe, mu gihe R de Broca ari idufasha kuvuga ururimi runaka. Iyi R de Broca ari cyo gice cy'ubwonko kidufasha kuvuga ururimi, gishyira intera cyangwa se uruzitiro hagati y'ururimi n'urundi, ku buryo niba urimo kuvuga Ikinyarwanda bisa naho hari igisa n'uruzitiro kizitiye Igifaransa ngo kitaza kwinjira mu gace k'Ikinyarwanda, ku buryo mu gihe urimo kuvuga Ikinyarwanda amagambo aza vuba ni ay'Ikinyarwanda gusa. Kuvuga uvanga indimi biba bisa no kuvuga ugenda unafungura akaryango kamwe ka R de Broca hakajya hinjira akajambo kamwe kamwe k'Igifaransa cyangwa se urundi rurimi rutari urwo urimo kuvuga. R de Wernicke idufasha kumva ururimi iyo nta mupaka, irekura ibivuzwe byose bikinjira, ariyo mpamvu bishobora kutworohera kumva indimi nyinshi. Abana barerewe ahantu bavuga indimi nyinshi, ibi bice byombi by'ubwonko bisa naho biba bifunguye byose, nta mupaka n'umwe urimo, niyo mpamvu bishobora kutabagora gukoresha indimi nyinshi mu nteruro imwe. Kuba hari ibice bibiri by'ubwonko buri kimwe gifite akazi gatandukanye n'ako ikindi, ni ukuvuga kimwe kidufasha kumva ururimi gusa, ikindi kikadufasha kuruvuga, bihita byumvikanisha impamvu ushobora kumva ururimi utazi kuruvuga. Ni ukuvuga ko igice cyumva kiba kibikora neza cyane, ariko ikigufasha kuvuga cyo kitabikora neza. Gushobora kuvuga ijambo rigasohoka abantu bakaryumva ntabwo bihagije kunyeganyeza iminwa gusa, ahubwo binasaba kugira urwungano rw'ijwi rwitwa appareil phonatoire. Uru ni ihuriro ry'ibihaha, inyama zibikikije, agace kitwa larynx, pharynx, utu twenge tw'amazuru, ingoto, ururimi n'umunwa. Ibi byose inguge zirabifite, ariko ntabwo zishobora kuvuga ijambo na rimwe. Muri ibi bice byose ako bita larynx ku nguge gaherereye ahagana haruguru ku mpera y'ururimi, mu gihe twebwe kari hepfo mu muhogo. Aka niko gakora ijwi. Kuba kari ahagana hejuru ku nguge bihita bigira ingaruka ku muntu. Iyi larynx ituma tuvuga amagambo tukayakurikiranya mu buryo bunoze, kuko ikora injyana. Larynx y'umwana w'uruhinja
nayo biherereye haruguru neza neza iherereye mu gace kamwe nakiyingu giherereyemo ahagana hejuru hafi y'ururimi ariko uko ruhinja rugenda rukura guhera ku meza ne iyi larynx igenda imanuka ari nakamenya kuvuga neza kugeza abaye mukuru larynx yaramaze kujya mu mwanya wayo ni ukuvuga ku mwana w'amezi atatu abafite ubushobozi bwo kuvuga kurusha inguge iyo ariyo yose iterambere ryose twagize uyu munsi tukaba tuyoboye isi mu gihe inguge duhuje imiterere ku kigero cya 99% zikibera mu biti rishingiye ahanini ku bushobozi bwacu bwo kuvuga no gukorera hamwe ubushobozi bw'inguge bwo kuvuga no gutumanaho burangirira ku bwoko bw'urusaku rusobanura ibintu runaka no kumva ibivugwa zigakora ibyo zumvise birasa naho zidafite ubushobozi bwo kuvuga ibitekerezo byazo n'amarangamutima yazo birashoboka ko kuba twe tuzi kuvuga ndetse buri kintu tukaba twaragihaye izina ari byo bituma dutandukana burundu n'inguge gusa nazo nubwo zitavuga ijambo ngo turyumve ariko natwe kuba tuvuga amagambo twumvikanaho nuko ari ibintu twicaye dushyiraho dufata icyemezo cy'uko buri kintu tukita izina ukivuze tukacyumvikanaho dufata icyemezo cy'uko ikintu gifite indiba kikagira umukondo kikagira aho ushobora gusuka ibintu kandi kigakoreshwa mu kunywa ibintu runaka cyitwa igikombe iyo tuvuka tugasanga icyo twita imodoka uyu munsi bakita igikombe kandi n'abaturanyi bacu naho twakuriye bakaba bakita igikombe twese nta n'umwe wari kubona ko iryo zina ridakwiye iyi ngingo isobanura neza ko inguge zibyumvikanaho ko ari uburyo bwo kuramukanya yimwe muri zo ivuze gutya kuva ubwoko bwacu bwagerwaho ni ukuvuga inyamaswa zigendera ku maguru abiri zifite ubwonko buteye imbere ominide mu rukurikirane rw'ibinyabuzima bigenda bisimburana ku isi bimwe bizima ibindi bikaza hashize imyaka 5,000,000 bagenzi bacu twazanye ari bo nguge ntabwo bigeze batera imbere na gato mu birebana no kuvuga ariko twebwe ubwonko bwacu bwavumbuye uburyo bwo kubika amakuru no kuvuga ku buryo hafi buri kwezi duhimba ijambo rishya rikajya mu mivugire yacu inguge ziga ibirebana no kumva zikoresheje kwitegereza zigafata mu mutwe ku buryo iyo uyeretse igikombe ukayereka akamenyetso gahagarariye igikombe ku gishushanyo ubundi hashira akanya ukayereka cya gishushanyo gihagarariye igikombe ihita yihutira kukuzanira igikombe mu gihe twebwe duhererekanya ibitekerezo tukanashakira hamwe uburyo bwo gukemura ikibazo iyi ni ingingo ikomeye igaragaza itandukaniro hagati yacu n'inguge imikoranire umwana w'umuntu ukivuka abazi neza ko hari abantu hafi aho bagomba kumukorera ibyo akeneye byose kandi niyo tumaze gukura dukorera byose hamwe haba mu byaro no mu mujyi abantu barafatanya kugira ngo babeho intambara nirwo rugero rwiza rugaragaza imikoranire no gufatanya hagati y'abantu abaturage b'igihugu cyose barwanira hamwe kugira ngo bagere ku nyungu rusange buri wese abafite inshingano ye ariko bose bagamije intego imwe gukorana hagati yacu byaba ari byo bidutandukanya n'inguge gukorera hamwe birasa naho ari ryo shingiro ry'umuryango w'abantu cyangwa se societe ariko babyara bacu inguge nazo ibizira bishoboye kandi zibikora kenshi nubwo bifite aho bigarukira ugereranije n'uburyo twe tubikoramo umunsi umwe mu kwezi kwa 11 mu 2022 umushakashatsi ku nguge David Watts yagiye mu ishyamba rya Kibale muri Uganda kwitegereza imibereho y'inguge zibaho ngaho icyo gihe hano yahabonye igikorwa cyamubabaje cyane David Watts yakurikiye itsinda ry'inguge zavuye mu ishyamba zarimo zambuka igishanga zigiye mu ishyamba ryari hakurya ubusanzwe inguge zigenda zisakuza ariko icyo gihe zagendaga zose zicecetse nk'abakomando bagiye ku rugamba aho zari zigiye kwari ukurwana n'irindi tsinda ry'inguge z'ingabo zabaga mu ishyamba ryo hafi aho rya tsinda ry'inguge z'ingore zateraniye kuri imwe y'ingabo zabashije kubona zirayikubita kugeza ipfuye Ce pauvre mâle. Iyo nyiri byago y'ingabo yisanze yagotewe hagati itagifite ubushobozi na buke nyuma y'iminota 10 yonyine yari yamaze gupfa. Il était mort. Bisa naho iki gikorwa cyakozwe cyateguwe. Nubwo zitavugana ngo tubyumve ariko inguge zifite uburyo bwo gutumanaho cyangwa kuvugana zigategura igikorwa cy'imikoranire kandi kigamije intego imwe bitavuze ko ziba zirwanira ikintu kigaragara nk'ibyo kurya.
uku gukorana no gufashanya kw'inguge kwaba ariko kwacu neza neza. Mu kigo cy'ishuri kitwa Max Planck mu Budage, umushakashatsi witwa Mike Tomasello yagaragaje urwego abantu bashobora kugeraho mu birebana no gufashanya. Yagiye mu ishuri ry'inshuke kwigisha abana b'imyaka 5 isomo ryo gushushanya, ariko agenda yigize umuntu udashobora gufata ikintu ngo agikomeze. Buri kintu cyose yafataga yahitaga kirekura kikagwa, ariko uko yataga ikintu hari umwana wahitaga haguruka ngo akimuhereze ntawe abisabye. Twese turabizi, umuntu wese wakwikubita hasi imbere y'abantu ntabwo ari kenshi yabura umuntu umwegura nubwo twaba tutamuzi. Ntabwo ukeneye kugira igihembo baha kugira ngo babikore. Abana bamenya gutanga ubufasha mu buryo bwa kamere, babitangirira ku tuntu tworoshye nko gufasha mama kubandika mu gitondo cyangwa kubagaburira n'ibindi. Bakiri abana batangira kwerekana ubushake bwabo mu gufatanya. Ku bantu ntabwo bigomba igihembo, nyamara ku nguge kugira ngo igire ubufasha itanga kuri ingenzi yayo ni ngombwa ko ibi bifitemo inyungu, bikaba wenda ari ibintu iri bubonemo ibyo kurya. Bitabaye ibyo nta mikoranire izabaho. Iyi ni ingingo ihita isobanura irindi tandukaniro rikomeye hagati yacu n'inguge. Mu kigo Max Planck mu Budage, umushakashatsi Mike Tomasello yashatse kumenya niba inguge zishobora kugira icyizere no kwikunda nk'uko abantu babigenza. Yafashe ibikombe bibiri abyubika ku meza, ariko munsi ya kimwe muri byo hari harimo urubuto inguge zikunda. Hanyuma ahagaze imbere y'inguge arambura akaboko nk'ushaka kujya gufata kimwe muri bya bikombe bibiri byubitse, ariko agakora nk'uwananiwe kukigeraho cyangwa se umuntu utarimo kugishyikira. Ya nguge yihutiye guhitiza yubura cya gikombe yashakaga gufata. Mu gihe ku nshuro ya kabiri yahinduye uburyo, noneho aho kurambura akaboko nk'ugiye gufata cya gikombe, ahubwo yagitunze urutoki. Ya nguge yahise iza ifata igikombe gitandukanye n'icyo yatunze urutoki, ingingo igaragaza ko itigeze imwizera. Ntabwo yizeye ko yayereka igikombe nyacyo kirimo ibyo kurya. Iyo ukoze ibisa no guhangana cyangwa kurwanira ikintu n'inguge ukayereka ko nawe icyo kintu gishaka, ihita yumva ko icyo nawe uri gushaka ari cyo kirimo ibyo kurya, mu gihe iyo ugitungiye agatoki idashobora kumva ko wayiha amakuru yo kuyifasha bitewe n'uko aho ziba mu ishyamba, nta nguge n'imwe yereka indi ahaherereye ibyo kurya. Mu gihe twebwe turangwa n'icyizere inshuro nyinshi, hari niyo mpamvu tuyoboza iyo tugeze mu gace tutazi. Hari niyo mpamvu turamukanya iyo duhuye kugira ngo twerekane ko nta kibazo dufitanye. Mike Tomasello avuga ko umwana iyo akiza ku isi aba azi ko aje ahantu heza aho buri wese azamufasha, kandi koko niko bigenda iyo akiza nubwo bigenda bihinduka uko akura. Abana baza ku isi batekereza ko bakihagera abantu bazatangira kubafasha kandi bakazasangira ibintu byinshi birimo n'ibyo kurya bazajya bababikira. Birasa naho muri twe mu ngingo harimo ikintu kitubwira ko tugomba gukorana hagati yacu, kandi tukabikora ku nyungu zacu twese. Tuzi kureba imigambi bagenzi bacu bafite maze tukabagirira icyizere. Birasa naho iki ari cyo kitugira ibitangaza ugereranije n'izindi nyamaswa nk'uko Mike Tomasello abivuga. Abantu barakorana kandi bagatumanaho mu buryo bunoze mu gushyiraho inzego zigamije imibanire nka za kaminuza, za leta, mu kubaka amazu, mu gukora amayekipe y'imikino runaka, mu gukora intambara n'ibindi. Mu gisirikare niho ahantu heza hagaragarira ubufatanye bw'abantu, gufashanya no gukorera abandi ibintu bimwe na bimwe n'ikintu abantu bafite mu miterere yabo. Mu rugendo rwacu rwo kuva ku kuba inguge duhinduka abantu, hari ikintu cyahindutse mu mikorere y'ubwonko bwacu. Uyu munsi hari abashakashatsi bavuga ko bazi igihe n'ikintu cyahindutse mu bwonko bwacu tugaha umwitangirizwa inguge. Ni ubushakashatsi bwakorewe ahitwa Philadelphia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri kaminuza ya Pennsylvania, Professor Hansel Stedman yigisha ibirebana n'imikorere y'imikaya dufite mu mubiri wacu. Yafashe utunyangingo tugize imikaya y'umuntu atugereranya n'utunyangingo tugize imikaya y'inguge akoresheje ibyuma. Yasanze itandukaniro rikomeye riri hagati y'imikaya yacu n'iy'inguge riri muri mâchoire. Mâchoire hari ababyita uruhekenyero, ni kino gice aho igice cy'amenyo yo haruguru gihurira n'ayo hepfo ahagana mu majigo. Yasanze bimwe mu bice bidufasha guhekenya byitwa fibre masticateurs zacu ziba ari nto cyane ugereranije n'iz'inguge. Bwana Stedman yahise avumbura ko mu myaka ya kera cyane hari ikintu cyahinduye imikorere n'imiterere y'uruhekenyero rw'inguge rutakaza ubushobozi bwo gukora nk'ibyo twe dushobora gukora. Ibi binahita bihura cyane n'imiterere y'inguge ndetse n'imiterere yacu.
ubushobozi bw'imikaya yo ku ruhekenyero babupimira ku buryo iyo mikaya ifashe ku magufa. Umuntu agira imikaya minini ahagana mu misaya ugereranije n'inguge, ari nayo mpamvu agira imisaya ikomeye cyane. Iri tandukaniro mu miterere y'agahanga rihita rinagira ingaruka ku bwonko, kuko uko imikaya iba minini ku misaya y'umuntu ni nako ubwonko bwe buba bunini. Abashakashatsi ku miterere y'umubiri wacu bemeza ko hashize imyaka 2,400,000 habaye impinduka hagati yacu n'inguge. Impinduka nto ku miterere y'igice kimwe ku gahanga yonyine yari ihagije kugira ngo ubwonko bwacu abantu buhe intera ikomeye izindi ominide cyangwa se inyamaswa zigendesha amaguru abiri kandi zifite ubwonko buteye imbere. Itandukaniro rito ku miterere y'agahanga rigomba kuba ariryo ryatumye twebwe dutera imbere, bitewe n'uko ingano y'ubwonko bwacu ari nini cyane kurusha ubw'inguge. Impinduka nto ku ngano n'imikorere y'ubwonko bwacu igomba kuba ariyo yahinduye ubushobozi bwo kumvikana no gukorera hamwe kugeza ubwo tubaye abategetsi b'isi.